Bagabanya nkuko mugandukira umwami wacu, kuko umugabo ari we mutwe w'urugo, umugore kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we, nkuko Kristo ari we mutwe w'itorero ari ryo mubiri we, ni nawe mukiza waryo. Ngo abagore bakwiriye kugandukira abagabo nk'uko ngo nk'uko Kristo yagandukiye itorero ari ryo mubiri we. Ndaza kubisobanuraho neza ningera hepfo. Simukire mu gitabo cya Petero ibice bitatu, murongo waho n'uwa mbere, n'urwa mbere rwa Petero. Turagerageza kwihuta, muntege amatwi tujyane kugira ngo twumve. Urwa mbere rwa Petero ibice bitatu, murongo waho n'uwa mbere, aravuga ngo: namwe bagore nuko mugandukire abagabo banyu, kugira ngo nubwo abagabo bamwe batumva ijambo ry'Imana bareshwe n'ingeso nziza z'abagore babo, nubwo baba ari nta jambo bavuze. Iyi mirongo yombi ngira ngo murumva yuko isa nkaho ijya guhura. Hambere batubwiye ngo bagore mugandukire abagabo banyu, none na hano na none babisubiyemo. Wakwibaza ati se kuganduka ni iki? Kubera iki aya magambo agenda agaruka ngo tuganduke, tuganduke? Kuganduka ni ukubaha cyangwa se n'ukumvira. Mu by'ukuri turebye muri iki gihe, umwami Satani aribasira imiryango cyane cyane, aho abagabo batari guhuza n'abagore, aho abagore batari guhuza n'abagabo, imiryango iri gusubiranamo. Rero ntabwo bikwiye kandi si byiza yuko twe twabashije kumenya Imana iki kintu duhura nacyo, ahubwo twasaba kugira ngo Imana idufashe, itufashe kurwana, iturwanirire, maze niturangiza tubashe kugira uko dutsinda iki kigeragezo kiri hano hanze, kibasha kuza kwibasira imiryango. Tugiye gusoma na none hano mu gitabo cya Zaburi ibice 127 ku murongo waho wa gatatu. Zaburi 127 twumve, tumaze kumva ku bijyanye n'umugabo, twumvishe ku bijyanye n'umugore. Ndagerageza kwihuta, ibyinshi ndaza kubisobanura nyuma kugira ngo ducunguze igihe. 127 umurongo waho n'uwa gatatu haravuze ngo: dore abana ni umwandu uturuka ku Uwiteka, imbuto z'inda ni ingororano Imana itanga. Abana ni umwandu uturuka ku Uwiteka, kandi imbuto z'inda ni ingororano Imana itanga. Kubera iki ibi ari uko byagenze? Twabonye yuko Imana ijya kurema, ijya gushyiraho umuryango, yarebye umugabo, imuha umugore, irangije ibaha kororoka. Imaze kubaha kororoka kugira ngo umuryango wuzure, ibaha abana. Rero tubonye yuko abo bana ari umwandu waturutse ku Uwiteka. Noneho turaza kureba inshingano zaba bose kugira ngo umuryango ube umeze neza. Turasoma mu gitabo cy'Abakolosayi ibice bitatu,
Abakolosayi ibice bitatu twumve uko hatubwira. Abakolosayi gatatu cumi n'umunani ku murongo waho Abakolosayi gatatu cumi n'umunani kugeza kuri makumyabiri avuze ngo bagore mugandukire abagabo banyu nk'uko bikwiriye abari mu mwami wacu. Ubwo aho bazanye umugore hepfo bagabo namwe mukunde abagore banyu ntimubasharirire. Bavuze ku mugore bavuze no ku mugabo tugere hepfo. Makumyabiri bana mwumvire ababyeyi banyu muri byose kuko ari byo umwami ashima. Ibi bintu turabihuza dute? Baratubwiye ngo abagore nibagandukire abagabo, yewe ngo n'abagabo namwe nibakunde abagore babo. Mu gitabo bise inama zigirwa itorero umugabane wacyo wa kabiri, inama zigirwa itorero umugabane wa kabiri ni paje yacyo ya 48 haravuze ngo mugerageze kunkurikira kubera yuko nta cyo gitabo nibaza benshi bagifite, ariko abagifite baze gusoma tugendane. Ndagerageza kwihuta kuko ndi gucunguranwa n'igihe. Haravuze ngo umugore ari we nyina w'abana, mu kigwi cyo guhugirana mu mirimo y'urugo gusa akwiriye gushaka umwanya wo gusoma kugira ngo agire ibyo amenya neza by'uburyo bwo kuba mugenzi w'umugabo we, kandi ngo amenye neza uko ubwenge bw'abana be bukuza amajyambere. Iyo ni inshingano y'umugore. Ndongera nsubiremo, babyeyi muri aha, abamama mwese tujyane mu nkurikirane, kuko aha ngaha ntago ari ikintu cyoroshye, ni ikintu ababyeyi kenshi tugiramo uburangare, ariko tubonye neza yuko umubyeyi ngo ari we nyina w'abana. Ntabwo bavuze ngo ni se, baravuze ngo ni nyina. Bivuze yuko umubyeyi w'umumama ari wenge, ari wowe mumama uri aha ngaha. Iyi ni inshingano yawe kandi ukwiriye kubaha ukayishyira mu gaciro kugira ngo utegure umuryango wawe. Haravuze ngo umugore ari we nyina w'abana, mukubwi cyo guhugirana mu mirimo y'urugo gusa. Ndabizi ko inshuro nyinshi aho hantu turahagwa ngo dukwiriye gushaka umwanya wo gusoma kugira ngo haravuze ngo umugore ari we nyina w'abana, mu kigwi cyo guhugira mu mirimo y'urugo gusa akwiriye gushaka umwanya wo gusoma kugira ngo agire ibyo amenya neza mu buryo bwo kuba mugenzi w'umugabo we, kandi ngo amenye neza ubwenge bw'abana. Ni ukuvuga ngo umugore mu nshingano afite akwiriye kumenya neza abana be, akamenya kubatoza ibijyanye n'iby'umwuka, kuko ngo akwiriye gusoma. Ni ukuvuga ngo nagira umwete wo gusoma akiga ijambo ry'Imana, azaba abonye neza yuko nadasoma ntabwo azabona ibyo ashyira abana, kandi nanone nadasoma ntabwo azabona ibyo ntazashobora kwa mugenzi w'umugabo we, kuko ijambo ry'Imana ni ryo rizabasha kumuhugura neza, rirangiza rimwereka inzira abasha kunyuramo. Ndasimbuka ku paje yaho ya 53 haravuze ngo ababyeyi bahawe abana kuba indagizo bazabazwa n'Imana umunsi umwe. Ngo ababyeyi bahawe abana kuba indagizo. Nawe ibaze kukuragiza umwana ufite ni indagizo Imana yaguhaye, kuko ngo ni ingororano. Ni ukuvuga iyo ngororano niba ni ingororano Imana yaguhaye, ntitukazabe nka ba bandi bahawe talanto barangiza umwe akagenda akayicukurira yarangiza ntamenye
uko byagenze ahubwo dukwiriye kumenya neza yuko indagizo twahaye tudakwiye kugenda ngo tuyiterere iyo ngiyo dukwiriye kuyikurura tukayiyegereza twarangiza tukayirembera neza kugira ngo tuzashe kwita ngo turi hano. Amen. So ndihuta ntabwo ndibuze gutinda nanone ndasimbuka ku yindi ngingo iribuze gukurikiraho ubwo iyi ngiyi yari ngingo itubwira ngo inshingano ku mugabo n'umugore ndetse n'umwana. So ndasimbuka nanone kugushyira hamwe kw'ababyeyi turaza turahera mu gitabo cy'imigani 31 umurongo waho n'uwa 10 kumve uko hatubwiye imigani 31 umurongo waho n'uwa 10 aravuze ngo umugore w'imico myiza ni nde wamubona arusha cyane rwose marijani igiciro umutima w'umugabo we uhora umwishimira kandi dusubiremo aravuze ngo umugore w'imico myiza ni nde wamubona arusha cyane rwose marijani igiciro umutima w'umugabo we uhora umwishimira kandi ntazabura kunguka ahora amugirira neza ntabwo amugirira nabi igihe cyose akiriho ashaka katugarukire aha ngaha muzakurikirana ariko tubonye yuko nk'umugore w'imico myiza ni nde wamubona ni ukuvuga ngo uyu mugore w'imico myiza azamenya neza inshingano zabo urugo azamenya neza icyo abana be bamushakaho azamenya neza icyo umugabo we amushakaho hanyuma namara kubisobanukirwa neza azakunda umuryango we kuko azaba yamaze kwisobanukirwa narangiza awutoze aricyo byasomo twabonye ruguru byatubwiye yuko agomba muri kiriya gitabo cy'inama zigirwa itorero ariko twabonye ko tugomba kwiga ijambo ry'imana kugira ngo tubone uko dutoza imiryango abana bacu turasimbuka nanone tujye muri zaburi 103 umurongo waho n'uwa 13 twumve naho uko hatubwira zaburi 103 umurongo waho n'uwa 13 haratubwira